Twongeye kubaha ikaze abakurikiye Impamo Media. Uyu ni wa mwanya tubagezaho amakuru yizewe kandi yacukumbuwe. Uyu munsi tubafitiye ka gace twise inama y'umunsi, tugakesha umuryango umwe wo mu gihugu cyo mu Bwongereza. Wowe utaragira icyo ukora, reka tukwibutse gukora subscribe, share na comment kugira ngo n'abandi bajye babasha kubona ibiganiro byacu uko bikwiriye. Umunsi umwe papa na mama bafashe abana babajyana mu ishyamba, aho bari bagiye gutembera muri parike. Abana bari basabye kujya gutembereramo nibagira amanota meza. Batemberaga bari kumwe na bariya baguide bashinzwe ubuzima bw'inyamaswa, bagenda babereka uduce turimo inyamaswa z'inkazi cyane, harimo intare, inzovu n'izindi nyamaswa ntoya, harimo ingwe n'izindi tuzi zigiye zikomakomeye cyane. Ubwo batemberaga baje kugenda bagera ahantu hari haryamye inzovu, babona zizirikishijwe utugozi duto cyane cyane utakeka ko twazirika inyamaswa ingana kuriya kandi y'inkazi. Abana babibonye babaza umuguide bati: "Ese kubera iki iriya nzovu iziritswe n'akagozi gatoya kuriya, ikaba itagaca ngo igende kandi tubona ifite imbaraga nyinshi?" Umuguide yabasobanuriye ko kuva kera izo nzovu zikiri ntoya batangiye kuzimenyereza kuzizirikisha utugozi dutoya, zikura zarabifashe mu mutwe, zarize zifite icyizere, zizerera muri utwo tugozi dutoya ko dukomeye cyane, kubera icyizere cyo kuva kera ari utwo tugozi zizirikwamo. Bityo rero zamara kwizera ko utwo tugozi dukomeye, zikiryamira zigatuza rwose, tukazizanira ibyo kurya, ndetse byaba bitanabonetse ntizihangane ngo zijye kwishakishiriza ngo zitore ibyo zibonye, zikagumya kuzirikwa muri utwo tugozi dutoya kubera kwizera ko dukomeye, kubera ko ari utwo tugozi zatojwe kubamo kuva ubuzima bwazo bwose. Akaba ariyo mpamvu muri kubona izi nzovu zitarwana guca utugozi, kubera ari two zamenyereye. Byarangiye abana n'ababyeyi bose bakunze uburyo izo nzovu zibayeho, kandi zibayeho mu buryo bwo kwizera. Byarangiye abana bemeye ko kwizera ibyo umubyeyi akubwira ko ari byo byiza, kubera ko abikubwira hari impamvu, hari byinshi aguteganyirije imbere yawe. Byarangiye ababyeyi nabo bibutse rya somo rivuga ngo: "Menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo", kubera ko n'izo nzovu bazimenyereje kuzirikwa mu tugozi dutoya, zirinda zisaza zifite kwizera ko utwo tugozi dukomeye, kubera zamenyerejwe hakiri kare. Ingingo nyamukuru y'uyu munsi iravuga iti: "Uko isi yagerageza kugusubiza hasi kose, ugomba kwizera ko ejo hazaba heza ubigizemo uruhare." Murakoze kubana natwe, mwari muri kumwe n'uwo bita Ishimwe David. Mukomeze kugira ibihe byiza, tubibutsa gukora subscribe, share na comment kuri wewe utarabikora. Murakoze, ibiganiro byacu ni akagaruka.